Urancana. Hariya. Hasi uri gutanga angahe? Magendera 1000. Cyonyine? Ko yaba ari makeya wawe. Ese urumva amafaranga ari make? Urabona esanse yarahenze. Oya, reka njye nsanzwe magendera 1000 na nimugoroba rega nahavura. Ongeraho ibiceri basi. Sha wapi. Cyaza bro, nawe uranyica pe. Nose ubwo uri kunkurikira ugiye he? Aho ugiye? Ugiye se urahaze? Ubusa ngiye ukoze. Twajyana. Undi se ufite itike? Mbere yo gushya. Uranegera. Nanjye mfite iyanjye gusa umbabarire. Nayo niyo bampaye nanjye ngomba gutegera. Bagutegeye nanjye baranegera se. Yumvikana se? He, urasetsa. Nta yindi tike mfite, subira mu rugo cyangwa ubireke. Ntaho nsubira. Sana ari tugenda ubwo ngubwo uragenda n'amaguru. Ngiye Ntabwo kwifatira nawe uragenda. akabayike ahangaha imbere. Motari aradutendeka ntariwe. Arabatenda, urongeraho ariko ayo kugira. Ayo ari burenge urayongera. Uranegera. Kigeza agasitari n'ubugofero budashinga no. Hari umuntu wapfuye. Nawe nakubwiye ngo winkurikire. Ndagukurikira. Kandi ndagukurikira. Undi uri kunkurikira twajya ndi nyoka reka. Akuyoboye ko uno mudugudu ari uwanyu. Wabaye wowe se kuva ryari? Yego nyoboye ino karitsiye. Yego karitsiye we. He. Mwana bo kugiye ngo abageze. Se wamvuye inyuma. Wamvuye inyuma mbabarire. Kandi ndagukubita. Kamana, njye nabikubwiye kandi ngukubitira abo ndega kuri mama ngo ubwize ukuri. Ase mwaga ni kugira ngo mwe muratongana. Ariko urakazi ngo karankurikire. Uramenyera ako kantu ni kabi. Tutakureba ubundi. How are you? Ndikumva ushaka kunzeye. Ubwo se waguze ubundi ngo bro n'ubugofero noneho yigize umusitari do. Reba ubu kote. Twararumva Turi imihanda ma. Abari imihanda. Ubwo se Ubwo ukanahagara sister ubwo n'abantu. twigendere. Gusa uyu nguyu yaje gukora iki? Nakubwiye ngo sinjyana nawe. Kandi turajyana. Ufite itike se? Oya, wazanye nande? Wazanye nande? Uragutwara nanjye aranyandika ku ihembe ari iki? Wazanye nande? Wazanye nande? Gusa sister. Oya, wazanye nande? None nyumvira agaca ngo utamuzeyuka. None nyumvira ibyo birime. Umunsi nagiye gusenga. Yewe n'umusitiri ko ari ku cyumweru nacyo muratwagiye. Hano ushaka kuzana amabwiriza turagukoma amaso. Subirayo ajye muri gahunda ze nagaruka muravugana. Ubwiza ukuri udusubirayo ahubwo ukaza. It was at this moment that he knew. Kugenda He sha. fucked up. Ukurinda ibishyimbo abakurinda n'imisoro. Wanajyana ariko. Ukuntu agasaza kanjye ari isasu. Arumva Arumva se? ujye umukubita. Uramukubita ntiyumva ahubwo amarira buriya arutwa n'umuntu. Aravuga. Gusa azazira mu rugo ukahirwa umunsi umwe ukareba nabonye namukara. Namwica. Umva kereka umunkubita akajya umva aho kuramuzi sikuntu ashinga reka ngo yarazi n'ahantu ngiye. Ntazi ubwo Ibyo ugiye. Bashakira iki? Nanjye nagubona niba nanagushaka n'ubwo mwana ahantu ugiye. Ntabwo wakora ibyo umuntu. Ariko se reka nkubaze ikibazo wanajyana. Mwanajyana. Njye nsohotse mwari muri muratso kuze kuri Ariko wanacizaho nanjye ngaciza anjye. Naho ikomereza. Wanajyana. Se noneho moto zagiye hewe ko ibintu bikaze wabona bro wanjye aneye mwaka wa mugani nkabura na moto. Rebera ahandi ureba yego ndabona ije da igihe maze hano none kiri gute ko ngiye mu mujyi se urancana? Hariya. Hasi uri gutanga angahe? Magendera 1000. Cyonyine? Ko yaba ari makeya wawe. Ese urumva amafaranga ari make? Urabona esanse yarahenze. Oya, reka njye nsanzwe magendera 1000 na nimugoroba rega nahavura. Ongeraho ibiceri basi. Sha wapi. Byonyine n'ubu 1000 nicyo cya nyuma. Nicyo nta cyane. tundi wakongeraho. Cyicaraho umutware ni hahandi n'ubundi nta wasi. Si wumva ni wowe wanjye. Ariko byarakaze. Kuzahongera amafaranga. Ibiro byinshi. Ubuzima, urukundo rwawe ni inkingi y'amahoro kakuri. Se noneho reka mpamagare numve aho aherereye. Se katamfata. Wi! Dore nahageze nyine, ngwino unyure ahantu wari wambwiye guhagarara niho mpagaze. Ya. Ndagukunda, uri isoko y'ibyishimo byanjye, wanyigisha igihe cy'urukundo aricyo, uri umucyo mu mwijima wanjye. Ya chérie wanjye wahageze. Kakubayeho yampaye nka ndekwe turashize ariko biri tureke. Dore burya rero hano ngaha ni kwa tate, hano ngaha ni kwa marume, hano ni kwa nyogosenge, bino bipangu byose ni iby'iwacu. None se ubundi bwo waje uhera inyuma y'urugi wakubanza bakagukingurira. Yego. Imiryango Noneho yose- hariya epfo hariya hose ni kwa mushuti wanjye, hariya naho barabaraba hose baranze. Imiryango yose yanyu noneho ituye muri izi karitsiye. Yego mana. Ariko mu buryo noneho ntari nashatse, noneho ubu nagutunganyije. Tugende rero sisi. Warambwiye ngo ibintu ngo byo kuri telefone ngo n'umubomozo ngo ujye uwohoza uyitanga. Cyangwa ndi kwikinisha. None se ubundi nagira uti none tujye kwa mushuti wanjye cyangwa kwa masenge cyangwa kwa turashize noneho. Njye kwa mama wawe. Kugira ngo nuwe satani, reka mbwire satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani.